Bihozemo sha, anyumva. Nzovu, uriyumva gute? Oya, ubu njyewe buretse. Ababyeyi baguhinduriye ubuzima. Nzovu afashe n'ibwobo dodo, atangiye kubyina atarare. Reba, baguhinduriye ubuzima. Ngiye kugura imodokari $100, $100. Reba, baguhinduriye ubuzima, reba, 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 baguhinduriye Yabaye. ubuzima wanjye. Dore. Ndimo ndarota. Yabaye ndani. Muganga Mukasa we, muga. Ababyeyi baguhinduriye Ibintu ukoze, impano baraguha Muga. wanjye. Baguhinduriye ubuzima ababyeyi sha. Nabimenye nzana iki gikapu. Ababyeyi baguhinduriye ubuzima, mwana wanjye. Nzovu afashe nta nangahe? Ayahe? Ayo. Nimba ari amanyakenya, aya ni amanyarwanda. Nizere ko umeze neza, udukurikirana umunsi ku munsi, wakoze subscribe, ndagushimiye cyane. Nawe utarayikora, uyu ni mwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni ibice mu gace umwami byahishuwe, ntimunkokora mu bice biba bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero nkaba nagiye i Kibungo, hamwe bagendera ku gataro, ndetse nkaba najyanye na Maître Nzovu. Nzovu yanzindukiye arambwira ati, twari tumaze iminsi tubipanga, ati ngewe igihe nashakiye amafaranga cyangwa igihe nahigiye bikanga, ariko uyu munsi maze iminsi mvugana na Mukasa, muganga Mukasa, uko wagiye akora byinshi bigiye bitandukanye, arambwira ati ndaguhindurira ubuzima. Ubu rero nkaba ndi kumwe na Maître Nzovu. Nzovu, twageze kwa Mukasa, yaduhaye karibu, nubwo utaragera kuri kamera neza. Bimeze bite? Ah, ni sawa rwose. Kandi Kiroso, ibyo wakoze nibyo kuko nindamuka mbonye ubwo butunzi bitewe n'ubuzima nabayemo, nkina amafilime, nkina amakomedi, njya mu itangazamakuru, ariko ntacyo na kimwe nigeze ngeraho. Nzovu rero, kugira ngo abantu babone koko wa mugani ko ari Nzovu turi kumwe ugiye guhindurirwa ubuzima, nanjye ntabwo ndi bukureho kamera, kamera za sawa sawa ziragumaho kugira ngo abantu babashe kwibonera ibyo ari byo. Muganga Mukasa nawe, muganga, umeze neza? Meze neza, bitesha akana. Turi amahoro. Ubu ukaba ugiye guhindurira Nzovu ngo ubuzima. Ubu amaze igihe ampamagara, ambwira ko yagiye abona abantu benshi nahinduriye ubuzima kandi bamuhaye amakuru. Amakuru rero bahaye Nzovu, yarambwiye ati se ko nkorera, ko nkora amafilimi, nkakora henshi, kandi nkaba mbona warakijije abantu benshi, abandi bafite amamodoka, abandi bafite amataje. Arambwira ati mfata umwanya. Uyu mwana rero, nkanjye Mukasa, ndi impano y'abantu kuri iyi si, nanjye ubwanjye nisanze. Gukandagira hano biremewe n'inkweto se, cyangwa tuzikuremo? Muga. Tuzikuremo. Muga none Kuri inkweto mwabana gukura. Izanjye ziranuka, reba zanashaje. None se sinakwemere ko ngiye kuguhindurira ubuzima? Koko muga, urampindura ubuzima ku buryo ngenda nambaye inkweto iki? Zikuremo. Humura, ngiye guhindurira ubuzima. Banyita muganga Mukasa, isi yose iranze. Wakana we, bariya bose narabahaye. Reka tunagusuhuze niba byemewe gukora mu ntoki zawe. Cyangwa ntabwo byemewe? Oya, insuhuza kiro, ndi kubona umeze nk'umuntu wagiye mu busambanyi rwose. Have, ntabwo nakora mu ntoki zawe, utabuze uyu mwana amahirwe. Oya, oya. Kuva igera hari imbere ni wowe bagiye kugirira. Ko sha, bite byawe? Ni byiza, ni byiza muga. Utangwa hejuru. Muga Mukasa, ni byiza. Ubundi se ubundi wampamagaye ute? Nomero yanjye ninde wayiguhaye, wa muginga we? Iyi nomero nayivanye, ni Kiroso wayimpaye, umunyamakuru bita Kiroso. Yarambwita hari umuganga bita Mukasa, hari benshi yahinduriye ubuzima barakira. Muga, nanjye ndashaka ko umpindurira ubuzima. Nakinye amafilime, nkina amakomedi, abo twatangiranye ba Papa Sava, babamenya barakize, bagendera mu mamodokari, naho ngewe ndacyari wa mutindi gutya nyakujya. Reba inkweto, reka nkwereke muga. Nzovu, nimba zinuka wazikira. None se Oya, ubwo reba. bariya baguze amamodoka, rebesha wowe kuri ukaba kamera. inkweto zaragucikiyeho, wari uri mu biki? Amafaranga Amafaranga ukorera uyajya icyo wamuhinga ziriya nyatsi baguteje imyuko bagiye. Ni inyatsi. Tuzovugira he? Muga, ni inyatsi. Gira epfo baba aribo Ni inyatsi. Irimo utangwa. Ni inyatsi, mfite inyatsi. Icara hano ku Mfite inyatsi ituruka mu muryango. Kwicara wamuhinga. Ndabona ibintu byakomeye. Ufite inyatsi, baguteje inyatsi, baguteza impamvu. Ndetse icyo gikapu uzanye ni iki kibundi nzovu? Ubundi se iki gikapu Iki kirimo ibiki? Gikapu, ubwo duheruka kuvugana, umukurambere Mukasa hari ibyo yansabye, nabizanye. Mukasa niwe wabigusabye uyu nguyu? Omo. Niwe wabimusabye. Umusore iramara iki? Omo niyo uje utwaye mu bikapu niho. Nyine urabona igikapu nyine Fungura, fungura, ukuremo icyo gikapu, ibintu byose ufite. Byose. Ufungure icyo gikapu turebe. Ese mu na data ye? Ibi ni ibiki? Ni omo. Iyi ni umubare wamutumye? Nyine yarampamagaye mu gihe nagombaga kumufasha. Navuganye na jajya mukuru, arambwira ngo kumufasha agomba kwitwaza omo, akaza azanye omo, kuko ngewe nkorera mu nyanja. Nkorana na madamu Samake, nkaba nkorana na jajya mukuru. Ni ngewe bita Mukasa, ni ngewe impano y'abantu ku isi. Ese muga Ubushobozi ibyo bwo iyo mpano guhamagara jajya, nkahamagara sogokuru, nkahamagara sogokuruza, nkahamagara madamu Samaki ariwe madamu Sereni, akazamura ubutunzi kugira ngo niba ngiye guhindurira umuntu ubuzima, nanjye ni imbaraga mpabwa n'abakurambere, ntabwo ari njye ubikora. Izo mbaraga ntabwo ari wowe ubwawe ubikora, n'izabakurambere? Ntabwo ari njyewe, ngo ntabwo ari. Nzovu ugiye kumuha ubutunzi koko? Nta cyizere mfite cy'uko ndabumuha, kubera yuko ntabwo iyi mpano ndayifite, ariko nanjye ndasaba. Ababyeyi bashobora kutabimwemerera, rero nibatabimwemerera n'ubundi ntabwo yabona. Ubwo ngaho turebere rero, tutaza gutinda tubatindira ubusa, tumuhe umurebere nimba nzovu bamwemerera. Use Nzovu ko mbona afite imandwa z'ubusambanyi, imandwa z'ubusinzi, ndetse bamuteje inyatsi, amafaranga yose afata ahita amuca mu myanya y'intoki, nta kintu na kimwe agomba kugeraho. Niyo n'ubu butunzi nubwo ari kubusaba, tutaramuvura ngo tumuvure inyatsi afite, tumukureho icyangiro bamushyizeho, tumukureho umuzimu w'ubusambanyi afite, n'iyo Nzovu wamuha ibyuzuye isi yose, nta kintu byamumariye. Muga, nanjye nkubwije ukuri, mfite inyatsi y'ubusambanyi, mfite inyatsi mbona amafaranga ariko nta Mugabo, ese ubona ko ari umusambanyi koko? Mpita mbibona. None se nk'umuntu uvuga, dore urugero, abandi bantu bose bakorana nawe bose baguze amamodoka, abandi bari mu mataje, ubu yakabaye uyu nguyu niwe yakabaye ari intangarugero, kuko yari afite n'urugendo rwo kujya i Burayi, ariko inzira ze barazifunga, baramuborokera. Hari ibintu by'ibigufuri mbona bakoresheje, bafunze urugendo rwe. Ariko reka nze mbaze abakurambere mufashe uyu mwana. Nibamwemerera ni sawa, ubwo nibatamwemerera mutahe. Nzovu, reba hano, icara hariya, icara ahangaha, cyangwa uteze intare yanjye banze kumere wa muginga we, niba uba uri kunsuzugura. Ubundi iyo hano urahazi, ngewe ibintu nkora byose ndabanza nkavugana n'ababyeyi. Nta ubwo nibatakwemerera urataha, kandi mbere ya byose uravuga amazina yawe, wowe ukeneye ubutunzi, tubacurangire, tubasabe kugira ngo bagufashe nkoresheje iri hembe ryanjye, niryo rituma mvugana n'abakurambere kugira ngo babashe kumva ibyo mvuga. Uranyumva sha? Ndakumva muga. Sogokuru, sogokuruza, dada, madamu Samaki, uyu mwana wanjye arabashaka ngo mumuhindurire ubuzima ababyeyi, kandi mumuhe ubutunzi, mumuhe gutunga, mumukureho inyatsi, mumukureho icyangiro ababyeyi, mumuhe gutunga, mumuhe gutunganirwa. Sogokuru, mwanyumva? Turakumva mwana wanjye, turakumva mwana wanjye. Mu muranyumva sogoko, muranyumva? Turakumva sha, turakumva. Ngo nimbanze mfate urupapuro ngo musige amavuta, ngo turebe yuko birakunda kugira ngo abanze mumuvure inyatsi afite, mumukureho imyaku, mumukureho n'icyangiro sogoko. Sawa, murakoze ababyeyi, murakoze. Nzovu. Karame. Aya mavuta uri kuyareba? Ndimo kuyareba. Bayita ngo iki? Ndebera amavuta asanzwe muga. Aya bayita glycerine zoa, amavuta asanzwe. Mwisige. Izi mpanganya wisiga mu maso no mu mutwe no ku birenge, uvuga ati: "Babyeyi, mu nkureho imyaku, mu nkureho icyangiro, mu nkureho inyatsi, None se ko mumpe niba amavuta ubutunzi, asanzwe? Mumpe gutunga, mumpe no gutunganira." Ko ndebera amavuta asanzwe ntiyagera mu iduka akayagura? Babyeyi. Nta yayagura. Babyeyi, Nta kibazo, mumvane mu iduka inyatsi, hose arahari, mu butunzi, yayagura, nta kibazo. ntunge ntunganirwe. Ntiyagera mu iduka akayagura akajya avuga n'ayo magambo. Ayagura mwana wanjye, ayagura mwana wanjye. Icyo nshaka ni ukumvanaho inyatsi. Bwira ababyeyi noneho icyo ushaka muri aka kanya bagufasha. Babyeyi, icyo nshaka, ndashaka ubutunzi, mumfashe. Nimba inyatsi yamaze kumvaho, mumpe ubutunzi noneho ku buryo nanjye natera imbere, nkagenda mu modokari, nkagenda kimwe nka bariya basitari bita ba Papa Save nababamenya, kandi nkaza nambara neza nkanatya. Kandi muramukoze babyeyi. Yego. Mumva ni agasuzuguro ko kuri iyi si. Ibyifuzo byo murabyumvise. Ku buryo nanjye njya ku ruhando rwo muri Ndakumva. Amerika. Ndakumva, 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 ndakumva mwana wanjye, ndakumva mwana wanjye, ndakumva mwana wanjye, ndakumva mwana wanjye, ndakumva mwana wanjye. Ushaka ubutunzi sha, ndakumva. Bwira mukasa nguhembe ryanjye sha. Sogokuru aravuze ngo fata rino hembe iri ngiri, fata aya mazi uyagotomere. Uyagotomere? Gotomera cyane, uvuga ati: "Babyeyi, munkure nk'ibindi, mu umugisha ababyeyi." Simuka buriya nta ngaruka yamugiraho se? Aya uriya ni umuti, buriya ariya amazi ni umuti. Babyeyi. Ni kimwe. Niyo muhaye amata nkamuha Babyeyi, inshyushyu munkuremo ni ikiza. Ibindimo, muhe umugisha, ntunge ntunganirwe, kandi muramukoze babyeyi. Ayo mazi yasuke muri iryo hembe. Ongera usuke, uvugane n'ababyeyi, ukati: "Babyeyi, niba mwemeye kumfasha nimunzamurire umuriro." Babyeyi, nimba mwemeye kumfasha, munzamurire umuriro. Ati: "Nimubinyereke sogokuru." Nimubinyereke sogokuru. Jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, rabiya rabiya, jajya kwa jajya, icumu rishingurwa irindi. Babyeyi, nimuhe umwana wanyu ubutunzi, ashaka ubutunzi babyeyi, mubimukorere babyeyi, nimubimukorere babyeyi. Jajya kwa jajya, rabiya rabiya rabiya. Ririmo riragurumana. Ariya mazi. Aha, ni ariya mazi nyine, kubera madamu Samaki niwe uzamura ubutunzi kandi abuzana mu mazi. Iri hembe rirambika ahangaha ashaka, rirambike hano, rirambike muri uru ruguho n'urw'ababyeyi, rambikamo hano, rambikamo hano. Inzovu ufite ubwoba. Rambikamo hano, rambikamo hano. Ubutunzi bwawe ababyeyi barabuzana mo ahangaha mu bwiza. Singi aha, ahangaha ni kwa sogokuru. Hano ababyeyi bari gukora ubu ngubu. Kuva ihembe ryemeye kwaka, tugiye guhamagara madamu Samaki ave mu nyanja akuzanira ubutunzi, nawe utunge utunganirwe mwana wawe. Uranyumva sha? Ndakumva muganga Mukasa. Sogokuru rero arambwiye, reba indobo, reba indobo hariya ashaka kukakana, reba ikibegeti kiri hariya ukizane, uzane n'amazi hariya nkwereke. Simuka ibintu birakunda koko. Ibi bintu birakunda kuko ababyeyi bamwemereye n'ikimenyimenyi. Ntureba aya mavuta? Si ureba runo rupapuro? Birebe. Witegereze ubirebe neza. Muga, nabizanye, ndabona nabizanye. Dore ngiyi n'amazi. Indobo yirambike hano, ishyire hano. Amazi yaterekeye. Amazi yarekeraho. Umuriro uri kwaka. Umuriro nyine ni jajya kwa jajya, rabiya rabiya ni sogokuru. Buriya turi guhamagarira uyu mwana ubutunzi. Runo rupapuro ni rwa karume, nturureba? Yego. Hari umuriro dukozeho, reba ahari niba urwitegereza ubirebe. Niturebe. Urarureba runo, uru rupapuro ni rwaka rukazamura umuriro, ababyeyi baraba bemereye guha Nzovu ubutunzi. Umuriro nutazamuka ngo rwake, nta butunzi, ubwo arataha n'ubundi imyaku ababyeyi baraba batayikuyeho, uretse ko Nzovu baramushingiriye. Ubundi umuriro wakabaye watse ababyeyi bakamufasha, ariko kubera yashingiriwe, reba, gusa ubona ko byanze kwaka se. Buno sogokuru, uranyumva? Uranyumva? Nimumufashe umwana wanyu, nimumufashe babyeyi, nimumufashe, nimumufashe, nimumufashe sogokuru, nimumufashe. Jini kwa jini, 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 rabia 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 rabia. Mumufashe sogokuru, mumufashe, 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 mumuzamurire ubutunzi babyeyi, mumuzamurire ubutunzi babyeyi, mumuzamurire ubutunzi, mumuzamurire ubutunzi. Jini kwa jini, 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 rabia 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 rabia, jini kwa jini, jini kwa jini. Babyeyi, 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 muzamure, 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 babyeyi, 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 muzamure ubutunzi, babyeyi, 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 rabia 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 rabia. Mudufashe ababyeyi, mudufashe ababyeyi, mubikore ababyeyi, mubikore ababyeyi, mubikore ababyeyi, mubikore ababyeyi. Uranyumva sha mwana wanjye, uranyumva? Ndakumva, ndakumva. Ese muga kuteretse muga ushyizeho hari ahantu hari kwaka umuriro n'indobo ukaba ushyizeho hanyuma. Sogokuru agiye kuzamurira ubutunzi Nzovu muri iyi ndobo gutyo uri kubireba. Uranyumva sha? Ugeze muri ibyo. Eh, shyiramo uwo mahanga, shyiramo uwo mwana wanjye. Nyishyire mu ndobo, muga, nyishyire mu ndobo. Shyiramo uwo, ntukureho kamera, ntukureho kamera. Fungura, kuraho umufuniko, kuraho umufuniko, urumva? Muga, ndekeraho. Kuraho ngaho. Urumva umeze ute? Uhite gufata ubutunzi cyangwa? Ubutunzi ndabushaka. Fata amazi usuke muri iyo ndobo. Angana te? Sukamo sha, sukamo mwana wanjye, sukamo. Uyu mugabo yakuzamuka. Sukamo. Ubutunzi arabubona. Urabubona. Mbonye indobo nta kintu kirimo, utamaze gusukamo kandi. Aya mazi niyo Icyo magambo. mbonye ni umu Aya ashyize. mazi niyo magambo Serena agiye kuzamuramo ubutunzi mwana wanjye, urabona sha? Reka ndekeraho. Sukamo. Turakumva dada wacu. Adamu, rekera aho sha, rekera aho sha. Pfundikira, pfundikira. Shyiraho Wa mufuniko. Shyiraho uwo mufuniko n'ayo mahembe. Fata ucugusa uvuga ati: "Babyeyi, nimunzamurire ubutunzi kandi ndabashimira." Banza ukome mu mashyi. Vuga ati: "Babyeyi, ndabashimiye ko munyijije inyatsi." Babyeyi, ndabashimiye ko munyijije inyatsi. Babyeyi, mbashimiye ko mwemeye kumpindurira ubuzima. Babyeyi, ndabashimiye ko mugiye kumpindura ubuzima. Kandi nemeye ko ibyo mumpa nzabyakira kandi nzabikoresha neza. Imandwa z'ubusambanyi kuva mugiye kuzinkiza, nanjye ngiye gutunga, nanjye nubake inzu nziza kandi ngure n'imodoka mu mujyi wa Kigali, babyeyi. Kandi mbabwije ukuri ko ibyo mugiye kumpa nzabifata neza. Munkijije inyatsi, munkijije uburaya. Ibyo mugiye kumpa nzabikoresha neza ku buryo nzabiguramo n'imodokari. Ngaho. Uzacugusa, fata hano, ufate n'iri hembe, uri kurubona. Vugana n'ababyeyi bakubwira ibyo ukora. Mfata nta ku mufuniko. Ucugusa cyane, ucugusa, uvuga ati: "Babyeyi nimumfashe, babyeyi nimumfashe, babyeyi." Babyeyi nimumfashe, babyeyi nimumfashe, nimumfashe, mwakagira inka, mumfashe, ni ukuri kw'Imana, mumfashe babyeyi, mumfashe. Mumpindurire ubuzima. Babyeyi mumfashe, mumpindurire ubuzima. Abandi twatangiranye bose barakize, ngewe kubera inyatsi n'imivumo ntabwo ngewe ntera imbere. Abandi benshi twatangiranye bateye imbere, kubera inyatsi ngewe sinjya ntera imbere. None nemeye kuza kwa Mukasa kugira ngo mfashe ababyeyi. Nemeye kuza kwa Mukasa muganga kugira ngo amfashe. Ampindurire ubuzima kandi nimumfashe babyeyi. Ampindurire ubuzima, nimumfashe babyeyi. Ababyeyi muzamura ubutunzi, muzamura Abanyarwanda. Mugabo yazamukira hasi. Mukure mu bukene babyeyi. Ubutunzi burazamukira. Nimumuhe ubutunzi bwose, nimubuzane babyeyi. Babyeyi nimumfashe koko. Uyu mwana nimumuhindure ubuzima, mumuhe ku mafaranga babyeyi, yaba Amanyarwanda, yaba Ayo ngayo. Amerika, yaba ibyo mutubona, nimubikore babyeyi. Yego babyeyi. Ese sindi bukureho kamera? Tumuhe ubutunzi, baraguhaye ishema. Muga, barampaye muga. Waye, fungura. Barampaye. Kuraho uwo mufuniko. Baramuhaye ababyeyi, baramuhaye. Ese uko atazamuka muga, uko atazamuka? Koramo, koramo, urambike, ugende urambika buri noti imwe ahangaha, uyirambika ahangaha. Terura, ababyeyi babigukoreye mwana wanjye, banyumvise. Yesu, urebe ibintu bimeze nk'amafaranga yabaye Yesu n'amadolari. Yesu we! Muganga we! Amadolari. Arambika hano, arambike neza. Ibi ni ibyawe byose, ibi ni Yesu we, n'amadolari. Koko. Mfate neza. Mpindurire ubuzima koko, ni Amarundi, ni Amanyakenya, ni Amakongomani. Aya ni amadolari, Nzovu. Ni amadolari. Ni amadolari. Nabasha kuyabara noneho. Wari wagize Umwana akangufashe ka, ndabona ababyeyi rero hano baba baguhaye wakana. Yiga we! Reba, reba, reba hano, ababyeyi baba baguhinduriye ubuzima sha mwana wanjye, anyumva. Nzovu, uriyumva gute? Oya, ubu njyewe buretse. Ababyeyi baguhinduriye ubuzima. Nzovu afashe ni bwoko dodo atangiye kubyina atarari. Reba, baguhinduriye ubuzima. Ngiye kugura imodokari, $100, $100. Reba, baguhinduriye ubuzima, reba, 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 baguhinduriye Yabaye? ubuzima wanjye. Dore. Ndimo ndarota. Yabaye ndani. Muganga Mukasa we, muga! Ababyeyi baguhinduriye Ibintu ukoze. impano baraguha. Muga. Wanjye. Baguhinduriye ubuzima ababyeyi sha. Nabimenye, nzana iki gikapu. Ababyeyi baguhinduriye ubuzima mwana wanjye. Nzovu afashe nta ntanga. Ayahe? Ayo. Nimba ari Amanyakenya, aya ni Amanyarwanda. Ni Amanyarwanda. Ese ari hasi ayo? Amadolari. Amadolari. Nta madolari angahe? 120,000. Ngiki Nzovu, ubura iyo utaye mu rugo. Ngereza ikikiri byawe, ikikiri byawe sha. Yega we! Amadolari ngaya aracyaza, dore, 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 amadolari aracyaza. Harakaho madamu Samaki. Hano baguhaye ababyeyi, dore baguhaye mwana wanjye, bakuhindurira ubuzima, reba, reba. Yaje, yaje, yaje. Hano hari gusa, hano urakize, birarangiye mwana wanjye. Muganga Mukasa, yanyatsi wamvanyeho. Hano baraguhaye, reba, reba, reba. Ituruka mu muryango. Nzovu. Ufite imyaka ingahe? Oya, ahubwo zira 600. Ziragira gute? Zirafata. Ababyeyi baba baguhaye ziba zifatanya, ariko ziri bwifatanure, humura mwana wanjye, kuko biba bivuye mu nyanja kwa Nzovu, umaze kubara angahe? Ndetse. Uranyumva sha? Yavuye mu nyanja kwa madamu Seremaki. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, Uvuye amafaranga yagera muri banki atanu. gatanu. Amafaranga ni ay'abakurambere, arakora nta kibazo. Karindwi. Ku isi hose. Umunani. Ni ku isi hose, ntabwo ari muri banki gusa. Nta ngaruka byamugiraho, ariko yitwaye nabi ababyeyi bamurahira ubuzima. Ntabwo nzitwara nabi. 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, ni menshi, 19, 20. Kandi ubwo sindimo kubara. 50, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39. Yawe ntese umwanya, ashaka igikapu kirimo ibyawe ngo bibaye ngo 40, 30. 39, amadolari aracyakomeje. 39, aya ni 39, 40, ni miliyoni hafi 4000 eshanu. By'amadolari umaze kubara. Bine magana angahe by'amadolari? 41, 42. Nzovu, ibi ntabwo wabivamo. 42, reka mbike. Shyira mu gikapu, ntabwo wabivamo, mwana wanjye. Reka nshyire mu gikapu. Mwana wanjye. Mukase. Yanditseho ubutumwa bafataga nabi cyangwa Reka mangire, kuko aya mafaranga mbonye Umva, ndabanza nyure ku isoko, banze ngure inkweto, imyenda, ndebe yuko n'aya mafaranga yaba akora. Akora. Ugiye kuguramo imyenda? Ngiye kuguramo imyenda, nguremo n'imodokari. Abansuzugura ngo ndi mugufiya, ngo sinashyikira imodoka, ndatumiza imodoka bita automatique muri Amerika, ya yindi bankorera ku ruganda. Muga nzakugororera. Uzamugorora iki se kandi n'utanga ubutunzi? N'ubu utanga, ariko nanjye nta kuntu muganga yankorera ibi ngibi. Muga, nzakugororera. Igikapu ndabona iki Kiruzuye. Njyewe ntabwo numva nyine icyo mba nkeneye ni ugukemurira abantu ibibazo bafite, nkabakura mu butindi, nkabakura mu bukene, Muga, ikibazo cy'amafaranga. nkabahindurira ubuzima wa mwana we. Ikibazo cy'amatsiko mfite jyewe, nk'umuntu utabasha kugera aha ngaha, akaba ari hanze, afite ubukene bwo kuba akeneye ubutunzi, mu mufasha iki? Mwana wanjye, rero nk'uko ubibona, iri hembe ryanjye ureba akarondozi, ndarituma rikagera kure cyane. Mbasha kurituma Canada, rituma Amerika, Australia, Tanzania, Uganda, Malawi, ibirwa bya Komoro, Congo, aho nditumye riragenda. Mfite sogokuru, mfite jajya n'intare, aho ziba hose ku isi hose intare ndayiyobora, ndayikoresha. Niyo nyitumye nyiha ibintu, byaba ubutunzi, byaba iki, byaba irihembe, abakurambere barakuzamurira ubutunzi ushaka, yaba amanyarwanda cyangwa amadolari, bakagufasha uko ubishaka, ukavira mu bukene rimwe. Mwana wanjye, uranyumva? Ku buryo umuntu ashobora kuba ari nko muri Amerika cyangwa muri za mu Bufaransa cyangwa ari nko mu Burusiya, ukaba wamuha? Ega Nzovu, Aho ndakize. waba uri We. hose mpita ngufasha ukavira mu bukene, mwana wanjye, ntabwo wongera gukena, mwana wanjye. Yego. Okay, byanga bikunda ufite aderese ukorera. Ubu ngubu turi Kibungo, hano niho ukorera gusa cyangwa ufite n'ahandi ukorera? Yewe, hano Kibungo ndahakorera, nkakorera Sumbawanga Tanzania, nkakorera aho bita Uganda, aho bita Mushaka, nkorera ndetse n'i Bukavu, mwana wanjye, ndahakorera, mwana wanjye, nkorera ku isi hose ngewe. Nzovu, mbabara upfundike igikapu nereke abantu ko ibintu biratangaje. Ukorera ku isi hose ese? Yego, nkorera ku isi hose. Umuntu ashobora kugira ikibazo cyo kuba yavuga, gira gutya, fungura igikapu neza, cyo kuba yavuga ko aya mafaranga ashobora kugira, asanga yenda ni amafaranga. Yo muri Eliminata cyangwa arimo ibigini? Bana banjye, ntabwo ari minota, koramo uzamure, ntabwo ari muri minota, ni mu madolari, mu manyarwanda. Ibintu rwose ni byiza cyane. Ubu umuntu yaguramo ikintu nta kibazo. Yemerewe hano aya Tujye kugura imyenda se. mafaranga, yemerewe kuguramo etaje, yemerewe kuguramo imodoka nziza ashaka, buri kimwe cyose akeneye aha ngaha kirimo. Mwana, ababyeyi bawe tuguhindurira ubuzima ashaka. Okay, ikindi ndi gusoza, Nzovu, jyewe uramfasha tujyane ku isoko, ujye kugura imyenda, nanjye nirebere wa mugani w'amafaranga. Kuko turebe. Oya, nimujyane mu isoko, ugende yagura imyenda, cyangwa niba hari ahantu Oya, none se muga, bamuhinduriye ubuzima, no kuyavunjisha ndayavunjisha. Nta kibazo. Wavunjisha mu manyarwanda, wavunjisha gute, ayo mafaranga aba yizewe n'ay'ababyeyi, nta kibazo, bana banjye, kandi akorera ku isi hose. Reka nambare inkweto tugende. Muga, urakoze cyane. Reka nka muganga Mukasa, wenda ugenda ufasha abantu bagiye batandukanye. Ese muganga, utanga ubutunzi gusa cyangwa hari n'ibindi bintu bifasha abantu z'indwara vura? Njyewe ntabwo nanga ubutunzi gusa, kuko mvura indwara nyinshi cyane. Mvura ibisebe by'imigogo, nkavura ibisebe by'imifunzo, nkavura za nyabingi, ibigerekano, ibitegano, ibitama, abafite imyatsi, baba barakuyeho urukundo, mbasha gutanga urukundo, ku bana bashaka gushaka ndetse n'abasore bakeneye abakobwa beza babakunda. Ibyo byose ndabikora kandi bigatungana, bikagenda neza. Mwami ngo mwana wanjye. Okay, muga, reka tugushimire. Abazakenera tuzashyiraho nimero yawe. Reka mwibaze ikibazo mfite Kandi nanone. Nzovu, ubu bihagaze gute amarangamutima yawe, Nzovu? Amarangamutima, ndishimye. Ahubwo muga, mfite umwana kwiga byaramunaniye, utanga n'ubwenge bwo mu ishuri? Ibyo bintu nibyo bintu nkora gusa. Iyo maze gufata iyi nkoni yanjye n'iy'abahamyi, ngafatira icumu rya sogokuru na sogokuruza, iyo ntumye iyi nkoni cyangwa nkayitunga ku muntu nshaka gufasha, iyi nkoni iyo nyifashe gutya nkayitunga, nkimara kumva ikibazo, bwaba ari ubwenge bwo mu ishuri, bwaba ari ubwo kuvuga ngo ukeneye permis, ari ubwo kuvuga ati se nanjye nshaka viza, nshaka kujya hanze, cyangwa nkeneye kugera ku wundi mubumbe, ibyo byose mfite imbaraga n'ubushobozi. Iyi nkoni yanjye irimo imbaraga, nkiri gutunga mbaguhaye umugisha, uhita ufungurirwa inzira barazifunze, ukeneye kujya mu mahanga ukabasha kugerayo mu buryo bworoheje. Nkoraho rikamba baranzi, mwana wanjye, uranyumva sha? Muga, reka tugushimire cyane ku Mugabo, urakoze. hano. Reka tugushimire, reka nkurikire Nzovu mu isoko, ajye kugura imyenda, abitse n'aya mafaranga bataza kuyamwamba bahita bakayamwamba. Ariko yambwiye ko Abitse kuri banki, ndebe kuko ari yampaye ingabo zindinda. Ntagenda, ajye kuyabitsa kuri banki. Kandi ikindi, namushyizeho ingabo zimurinda imbere n'inyuma, hageze n'umujura umukoraho yahita yumira kuri kiriya gikapu, ntiyahava. Niko biba bimeze, mwana wanjye, uranyumva sha? Okay, reka tugushimire muganga Mukasa, urakoze cyane ku mwanya waduhaye. Yego. Okay, ni ikibazo nk'uko bisanzwe, bucece mu gace Ikibungo, mbashakira inkuru ziba zigiye zitandukanye. Ciao.